sinunga nesirimbubi kaza byimana sirimbubi kaza byimana kandi nta nigitote so na kimwe kisongera kusigeraho mu maso y'ibipfa mutima bameze nk'abapfuye burundu basa nk'aho bagushije ishyano nyamara bo bibereye mu mahoro nyamara bo bibereye mu mahoro nubwo mu maso y'abantu basa n'abantu bahora bafite amizero yo gutwaza Sinungane siri mu biganza by'Imana siri mu biganza by'Imana kandi nta nigitote so na kimwe kisongera kusigeraho mu maso y'ibipfa mutima bameze nk'abapfuye burundu basa nk'aho bagushije ishyano nyamara bo bibereye mu mahoro nyamara bo bibereye mu Imana siri mu biganza by'Imana kandi nta nigitote so na kimwe kisongera kusigeraho mu maso y'ibipfa mutima bameze nk'abapfuye burundu basa n'aho bagushije ishyano nyamara bo bibereye mu mahoro nyamara bo bibereye mu mahoro by'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Inema y'Umwami wacu Yesu Kristu n'urukundo rw'Imana Data n'ubusabane ku Roho Mutagatifu bihorane namwe. Nawe kandi muhorane. Bavandimwe, uyu munsi ku itariki ya kabiri z'ukwa cumi umwaka wa 2022 dukomeje igikorwa twatangiye ejo kikazamara uku kwezi kose igikorwa cyo kwibuka cyo gusabira cyo kuzirikana cyane cyane abahutu baguye muri jenoside bakorewe mu Rwanda no muri Congo yitwaga Zaire icyo gihe ariko rero tutibagiwe n'abandi mucyo rero twitegure guhimbaza iyi misa yo kubasabira twanga kandi twicuza ibyaha byacu
nemereye imbere y'Imana ishobora byose n'imbere yanyu bavandimwe ko nacumuye rwose mu byo natekereje mu byo navuze mu byo nakoze no mu byo nirengagije gutunganya koko naracumuye rwose nicyo gituma ninginga Maria mutagatifu mubikira iteka n'abamarayika bose n'abatagatifu bose namwe bavandimwe ngo munsabire kuri nyagasani Imana yacu Imana ishobora byose nitubabarire idukize ibyaha byacu maze izatugeze mu bugingo bw'iteka Amen Nyagasani tubabarire Nyagasani tubabarire Kristo tubabarire Kristo tubabarire Nyagasani tubabarire Nyagasani tubabarire Imana nisingizwe mu ijuru no munsi abantu bakunda bahorana amahoro Turakurata turagushima turagusenga turagusingiza turagushimira ikuzo ryawe ryinshi Nyagasani Imana mwami w'ijuru Mana data ushobora byose nawe Nyagasani mwana w'ikinege Yesu Kristo Nyagasani Imana ntama w'Imana mwana w'Imana data ukize ibyaha by'abantu tubabarire ukize ibyaha by'abantu akira amasengesho yacu wowe wicaye iburyo bw'Imana data tubabarire kuko ari wowe gusa utunganye ni wowe mwami wenyine ni wowe wenyine usumba byose Yesu Kristo hamwe na Roho Mutagatifu nuko hasingizwe Imana data amina dusabe Nyagasani Imana yacu umwana wawe w'ikinege ahamariye gutsinda urupfu wamwinjije mu ngoma y'ijuru igira ibambe girira ibambe abayoboke bawe dusabira maze nibamara gutsinda urupfu ubahe guhora bakurangamiye mu bugingo bw'iteka wowe wabaremye kandi ukabacungura tubisabye kubwa Yesu Kristo umwana wawe n'umwami wacu Imana mubana mu gategekana bumwe bwa Roho Mutagatifu uko ibihe bihora bisimburana iteka Amen ubu tugiye kumva ijambo ry'Imana duhereye ku isomo rya mbere isomo rya mbere isomo ryo mu gitabo cy'ubuhanga roho z'intungane ziri mu biganza by'Imana kandi nta n'igitotezo kizongera kubageraho mu maso y'ibipfamutima bameze nk'abapfuye burundu barigendeye basa nk'aho bagushije ishyano bagiye kure byitwa ko barimbutse nyamara bo bibereye mu mahoro ndetse nubwo mu maso y'abantu basa n'abahanwe bahorana mizero yo kutazapfa nibamara guhanishwa ibihano byoroheje bazahabwa ingororano zitagereranywa Imana yarabagerageje isanga bakwiye kuba bayo yarabasukuye nka zahabu mu ruganda ibakira nk'igitambo kitagira inenge abamwiringiye bazamenya ukuri icyari cyo abamuyobotse bazibanire nawe bazibanira nawe mu rukundo kuko asesekaza ubuntu n'imbabazi ku ntungane ze ntanareke gusura abo yitoreye
Iryo ni ijambo ry'Imana. Ana. Uhoraho niwe mushumba wanjye ntacyo nzabura. Uhoraho niwe mushumba wanjye ntacyo nzabura. Andagira mu rwuri rutoshye akanshora ku iriba ry'amazi afutse maze akankomeza umutima anyobora inzira y'ubutungane abagiriye kubahiriza izina rye. Uhoraho niwe mushumba wanjye ntacyo nzabura. Naho nanyura mu mwijima ntacyankura umutima kuko uri kumwe nanjye. Inkoni yawe y'ubushumba intera ubugabo. Uhoraho niwe mushumba wanjye ntacyo nzabura. Koko ineza n'urukundo byawe biramperekeza mu gihe cyose nzaba nkiriho. Nanjye rero nzaza niturire mu ngoro y'Uhoraho abariho nibera iminsi yose. Uhoraho niwe mushumba wanjye ntacyo nzabura. Isomo rya kabiri turarisanga mu gitabo cy'Ibyahishuwe umutwe wa karindwi umurongo w'icyenda kugera ku icumi n'umurongo wa cumi na gatatu kugera kuri cumi na karindwi. Imbaga itabarika imbere y'intebe y'ubwami. Nyuma y'ibyo jyewe Yohani mbona imbaga nyamwinshi y'abantu umuntu atashobora kubarura baturutse mu mahanga yose, mu miryango yose, mu moko yose no mu ndimi zose. Bari bahagaze imbere y'intebe y'ubwami n'imbere ya ntama, bambaye amakanzu yererana kandi bafashe imikindo mu ntoki, bakavuga mu ijwi riranguruye bati: ubucunguzi n'ubw'Imana, n'ubw'Imana yacu yicaye ku ntebe y'ubwami bukaba n'ubwa ntama. Umwe mu bakambwe afata ijambo maze arambaza ati: aba bantu bambaye amakanzu yererana ni bande kandi baturutse he? Ndamusubiza nti: shobuja niwe wabimenya. Nawe arambwira ati: aba bavuye mu magorwa akaze, bamesha amakanzu yabo bayezereza mu maraso ya ntama, niyo mpamvu bahagaze imbere y'intebe y'ubwami y'Imana bakayiha icyubahiro amanywa n'ijoro mu ngoro yayo. Maze wicaye ku ntebe y'ubwami akaza bugamisha mu ihema rye. Ntibazasonza ukundi kandi ntibazagira inyota ukundi, ndetse n'izuba n'icyokere cyaryo ntibizabageraho ukundi, kuko ntama uri rwagati y'intebe y'ubwami azababera umushumba akazabashora ku mariba y'amazi y'ubugingo. Nuko Imana ikazabahanagura ikitwa amarira cyose mu maso yabo. Iryo ni ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Alleluia, alleluia, alleluia. Nimugane mwese abarushye n'abaremerewe, nge nzabaruhura kandi mundebereho, kuko ngira umutima ugwa neza kandi nkoroshya. Muzamererwa neza mu mitima yanyu. Alleluia, alleluia, alleluia. Nyagasani Yezu nabane namwe. Nawe kandi muhorane. Kandi muhorane. Amagambo y'inkuru nziza ntagatifu ya Yezu Kristu uko yanditswe na Yohani. Rwikuzo Nyagasani.
Yohani umutwe wa 13 umurongo wa mbere umurongo wa 34 n'uwa 35 agira ati mbere y'umunsi mukuru wa Pasika Yesu amenye ko igihe cye kegereje cyo vuba kuri isi ngasange se uko yakunze abe bari munsi abakunda byimazeyo nuko nimugoroba igihe basangiraga Yuda amaze kugenda arababwira ati mbahaye itegeko rishya nimukundane kandi mukundane nkuko nabakunze icyo bose bazabamenyeraho ko muri abigishwa banjye n'urukundo muzaba mufitanye iyo ni evangeli ntagatifu ndimwe ndukomereje ku ijambo ry'Imana tumaze kumva mu magambo make indirimbo y'intangiriro yatubwiye iti roho z'intungane ziri mu biganza by'Imana ziri mu biganza by'Imana kandi nta kibabarisho na kimwe bazongera kugira ukundi ni ngombwa rero ko mu kwemera mu kwizera n'urukundo dufitiye Imana nyagasani kwemera ko abacu nubwo bapfuye urw'agashinyaguro nubwo bapfuye rubi ariko Imana yo ubwayo tuzi neza kandi twemera ko yabakiriye nkuko twabivugaga ejo mu isengesho ejo twagize uyu munsi rero turongera dusaba Imana nyagasani ngibakire ifate aharyana abavuza babo kugira ngo ibomore ibikomere ntitwakomora ibikomere niba tutumvise ibyo Zaburi yatubwiye iti uhoraho ni umushumba mwiza ntacyo namuburana ese Imana twayiburana iki yo itarimanye n'umwana wayo kugira ngo adupire nk'uko twabisomye ejo mu isomo ryo mu Banyaroma uyu munsi rero ntabwo ari umwanya gusa wo kwibuka twicwa n'ipfunwe ahubwo ni ukwibuka twubura amaso tukamenya yuko ubu buzima buzima nyuma y'ubu buzima buzima hari ubundi buzima buzima buzira kuzima ubwo buzima rero nibwo Imana ituzigamiye kandi nibwo nabwo iduhamagarira kugira ngo tube muri uriya mubare igitabo cy'ibyahishuwe cyatubwiye uriya mubare utabarika natwe twese dukeneye kubamo ivanjili yeza ati ngiye kuba mbahaye itegeko rishya nimukundane nk'uko nabakunze ese yadukunze ate yadukunze urukundo rwitangira abandi rwemera kubabara kugira ngo hatagira undi muntu ubabazwa rwemera kubambwa kugira ngo hatagira undi muntu ubambwa nkunda kubitindaho nanabigarukaho cyane igikiza abantu ntabwo ari umusaraba ahubwo n'uwahubambweho ntabwo Yesu Kristo adukiza kubera ko yabambwe ku musaraba ahubwo adukiza kubera impamvu yabambwe kuri uwo musaraba nkunda no kuvuga nti mbwira uko umuntu yapfuye nzakubwira uko yabayeho mbwira uko umuntu ariho nzakubwira uko azapfa niba umuntu abana aberaho gufasha abandi akaberaho gukiza abandi nta kabuza ibyiza akora azabisanga imbere dusaba Imana nyagasani muri iki gitambo cy'Ukaristiya kugira ngo itugenderere kandi dufashe gukunda abandi nk'uko twikunda bityo dushobore gukunda Imana kuko nta wakunda Imana adakunda bagenzi niba rero dukunda bagenzi bacu tuzabitangira niba dukunda u Rwanda tuzarwitangira niba dukunda abanyarwanda tuzabitangira niba dukunda abavandimwe n'inshuti tuzabitangira nta rukundo rushirira mu biganiro urukundo rugaragarira mu bikorwa urukundo si amagambo gusa ntabwo ari ndagukunda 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 kandi inzara imutema mara ahubwo ndagukunda
igaragarire mu bikorwa dukora nk'iki gikorwa cyo kwibuka n'ibindi bikorwa bindi tuzagenda dukora no gufasha abandi nyagasani Yesu nabane na nawe kandi muhorane mbavandimwe ndukomeze twamamaza ukwemera dufitiye Imana nyagasani ukwemera dufitiye n'abavandimwe bacu nemera Imana imwe ishobora byose wari mwijuru n'isi ibiboneka n'ibitaboneka nemera n'umwana w'ikinege Yesu Kristo umwami wacu wasamwe ku bwa Roho Mutagatifu akabyarwa na Bikira Maria akababara ku ngoma ya Pontio Pilato akabambwa ku musaraba agapfa gahambwa akamanukira mu irimbi ku munsi wa gatatu akazuka akaba yicaye buryo bw'Imana Data ushobora byose nihazava aje gucira imanza abazima n'abapfuye nemera Roho Mutagatifu na Kiliziya Gatolika Ntagatifu n'urusange rw'abatagatifu nuko abanyabyaha babikizwa nuko abantu bazazuka bakazabaho iteka amina dukomeze dutura amasengesho yacu Imana nyir'ubuntu Imana itwumva Imana yumva bayo tugira tuti twumva nyagasani dusabire Kiliziya n'abayobozi bayo dusabire abigisha ijambo ry'Imana baba muri Kiliziya Gatolika no mu yandi madini n'amatorero kugira ngo bumve amaganya n'imiborogo abanyarwanda hirya no hino bafite abanyarwanda bakangonda bari mu buroko n'abandi bose bakeneye ubuvunyi kugira bumve ko Kiliziya atari iy'abazima gusa n'abandi baza barimbye n'abambaye neza n'abo leta yemera ahubwo nk'uko Papa Francisco ahora bivuga Kiliziya ni ibitaro by'abarwayi abarwayi bagomba gukiriramo tubisaba Imana utwumve nyagasani dusabire abayobozi b'isi yose bareke kuba nka Pilato wakarabiye imbere y'abamusabaga kwica intungane Yesu Kristo ahubwo bakize abagomba gukizwa barengere abarengana barenganure abo bose bababaye n'abababazwa kugira ngo iyi si yacu ihinduke ibe nshya n'abayituye turusheho kurangamira Imana no kumva ko Imana iri hafi yacu utwumve nyagasani dusabire abanyarwanda bose bari hirya no hino cyane cyane abibuka babo bishwe abibuka jenoside yakorewe abahutu batiyibagije n'izindi jenoside zabereye muri kariya karere yatwaye abarundi muri 72 yatwaye abagande muri 86 yatwaye abanyarwanda b'amoko yose abahutu n'abatutsi muri 94 kugeza uyu munsi yewe n'ibyatwaye abakongomani kuva muri 96 kugeza uyu munsi
kugira ngo abo bose bababaye bumve ko Imana iri bugufi yayo bukanda ari umushumba mwiza utwumve nyagasa Twisabire natwe ubwacu abateraniye muri iki gitambo cy'Ukaristiya cyo gusabira abacu maze imbaraga nyagasani atugeneye kandi aduha zitugeze ku gushaka kw'Imana kandi twizere ko Imana igendana natwe utwumve nyagasani Muri aka kanya dutegure amaturo y'umutima wacu dutegure n'igitambo cya Yesu Kristu umubiri n'amaraso bye dusabe muri studio badushyirireho indirimbo ya Mihigo Kizito akira uru Rwanda Mana ihoraho iri kuri gahunda
mbavandimwe nimusabe kugira ngo iki gitambo cyanjye ari nacyo cyanyu kinyura Imana data ushobora byose nyagasani niyakira igitambo tumuhereje ngo Yesu yagi bisingizo nikuzo kandi kitugirira akamaro nikagirira cyangwa se ntagatifu mana nyirubuntu budashira mana ihoraho kandi ishobora byose akira iki gitambo nyabuzima tugutuye twibuka abacu bose bishwe kuva mu 1990 cyane cyane muri uku kwezi urebe indamenyekana zawe abahutu bazize genocide yateguwe kanabakorerwa kandi nubika bikomeje gukorwa maze ubatabaza ubuvunyi bwawe kandi uhagurutse abagaragu n'abaja bawe kugira ngo hagaragare intumwa n'abahanuzi bahanurira uru Rwanda kugira ngo rubohoke ruve mu cyaha ruje mu byiza tubisabye twizeye kubihabwa kandi twateze ibiganza ngo tubyakire kuko twabitsabye ku bwa Yesu Kristo umwami wacu amina nyagasani Yesu navane namwe Nawe imitima yanyu ni wugukira iby'ijuru ndushimire nyagasani Imana yacu Irakwiye kandi biratunganye ni koko birakwiye kandi biratunganye ni ngombwa kandi birimo agakiza ko tugushimira iteka n'ahantu hose nyagasani dawe nyir'ubutagatifu Imana ishobora byose ugahora witeka ku bwa Kristo umwami wacu we wakunze abantu bose agakunda ibiremwa byawe byose igihe cyagera kemera kubiyicungura yigize umuntu abyarwa n'umwari Bikira Mariya avukira mu bukene akurira mu butindi abana n'abantu atagize icyo twitandukanyaho na kimwe keretse icyaha ubwe yemeye gupfira ku musaraba kugira ngo atwereke ko imbaraga z'urukundo ziyitanga kandi aduhamagarira natwe gukunda bagenzi bacu nk'uko yadukunze twitangira abandi dukora ibikorwa byiza kandi dutabara abari mu kaga hamwe n'abamarayika n'abatagatifu bawe bo mu ijuru turakuririmba twishimye tuvuga ubudaga weyeye mahatuti nyirubutagatifu ninyagasani imana uwo mutegetsi nyagasani kandi ibiremwa byose wahanze bigusingiriza ukuri kuko ubeshaho byose ukabitagatifuza guhera mu burasirazuba kugera mu burengero bwaryo guhera mu majyaruguru kugera mu majyepfo none rero nyagasani uyu munsi w'intangiriro y'icyumweru turagushimira ko duhurije hamwe kugira ngo duture igitambo kizima
umugati na divayi byo bihinduka umubiri n'amaraso bya Yesu Kristo turagusabye ngo byakire nk'uko wemeye kwakira igitambo cy'umukurambere wacu Abrahamu nuko wakiriye igitambo waherirwe n'umusaseridoti wawe mukuru Melikisedeki n'igitambo watuwe na Aberi intungane n'ibindi bitambo bitagatifu biturirwa muri kiliziya yose girimuwe wemere ko marayika wawe atagatifuza aya maturo kugira ngo ahinduke atubere umubiri n'amaraso bya Yesu Kristo umwami wacu ubwe nyine muri rya joro yatanzwemo yarazi neza ko agiye kwitangira inshuti ze afata umugati awuvugiraho amagambo y'umugisha arawumanyura nuko uhereza inshuti ze basangiraga avuga ati nimwakire maze muryeho mwese kuko iki ngiki ari umubiri wanjye ugiye kubatangirwa nuko yaramaze kubigenza barangije kurya afata inkongoro nanone arashimira nuko ayihereza inshuti ze basangiraga avuga ati nimwakire maze munweho mwese iyi ngiyi koko ni inkongoro y'amaraso yanjye yisezerano rishya kandi rizahoraho iteka agiye kumenerwa mwebwe mwese n'abandi bose kugira ngo mugirwe imbabazi z'ibyaha ibi mujye mubikora bibe urwibutso rwanyu Yesu Kristo wadukunze akemera kwitanga ari kumwe natwe. Nguyu mutabazi wapfiriye kudukiza. Nguyu mutabazi wazukiye kuduhoza. Nguyu mutabazi. Uyu mutabazi watashi wa watu vuga. Uyu mutabazi. Akira Dawe, akira. Uyu mutabazi. Noneho nyagasani twebwe abagaragu bawe n'abaja bawe. Duteraniye muri iki gitambo gitagatifu tugutuye iki gitambo kizima umubiri n'amaraso by'umwana wawe igitambo kitwuhagiraho ibyaha byacu igitambo duturiye kweza igihugu cyacu igitambo duturiye kweza abatuye isi yose gira impuhwe wumve aya masengesho twaturanye ukwemera n'ukwizera maze ugirire ubuntu bwawe utagatifuze kiliziya yawe hamwe na papa wacu Francisco abepiskopi bose yewe n'abagendera mu mirongo itari y'ivanjiri ubarebana ubugwaneza abasaseridoti abihaye imana bakateshiste abigisha bose inkuru nziza nyagasani imana turabagutuye muri iki gitambo girimuwe wumve abantu bose bagutakira kandi bizeye ugucungurwa kwabo maze impuhwe zawe ziduhoreho nk'uko kwizera kwacu bigushingiyeho mana ihoraho nyagasani tugutuye iki gitambo kizima twisunze abamarayika batagatifu abamarayika barinzi abamarayika bo mu ijuru Gabriyeli mutagatifu Rafaeli mutagatifu na Mikayeli mutagatifu kugira ngo abamarayika barinzi bagenderere buri wese ahari bamufate mu mugongo kandi bakomeze n'abacu bose dutuye iki gitambo twifatanyije n'intungane zose zo mu ijuru cyane cyane Bikira Maria umubyeyi muhire w'Imana akaba ari n'umubyeyi wa Kiliziya nyina wa jambo w'ikibeho Yosefu mutagatifu umugabo uhorana inzozi kandi umugabo wijunja utagerwaho undi intumwa zawe ntagatifu n'abatagatifu bose bakunyuze uko ibi byagiye bisimburana tugutuye igitambo nyagasani dusabira abacu bose badutanze kukwitaba
ufitabe asabira ashobora kubavuga mu mwanya wacu nta nubwo turi benshi dushobora kubavuga muri aka kanya ndasabira abavandimwe banjye batuvuyemo bishwe bazize uko bari ndasabira Kamugenga ndasabira Eugene ndasabira Chimimurwa ndasabira Muhire ndasabira n'abandi bose bishwe byose nituye Imana abo bose nyagasani ndasabira ababyara banje cyane cyane ariko hamwe n'abandi bo mu muryango mwishwe ababyara banje barimo François Bukubaho n'umuhungu wa Adolphe n'abandi benshi bari umunabe bicanywe nabo baragije Imana ndasabira umuturanyi wanjye Agnesi uzanye inzoga n'abana be abishakiye Claudine umwana we Hanswa ndi kubwayo n'akandi kana gato nibagize ina n'umukwe we n'umuzukuru we bose biciwe umunsi umwe aho bari bahungutse batunguwe n'inkotanyi ndasabira abantu bose baguye mu mashyamba ya Kongo abo twari kumwe harabaguye mu nzuzi harabaguye mu mashyamba abonze amazina nabo ntazi bose ikiremwa muntu cyatikiriye muri ari amashyamba mu makambi impunzi abo bose ndabasabira mbatuye Imana Imana ikomeze ibane na roho zabo mu mahoro ndasabira Imana nziza ubakire ubakirana urukundo kugira ngo baruhukire mu mahoro kimwe n'abandi bose badutanze kukwitaba wowe waruzi ukwemera kwabo bari bagufitiye Imana nzima wakire aya maturo twagutuye dusabira abo bose abari mu mitima yacu abo twashoboye kuvuga yewe nabo tutibuka nabo tutatinyutse kuvuga ibyo tubisabye twizeye kubihabwa kandi twabyakiriye kuko twabisabye ku bwa Yesu Kristu umucunguzi n'umuvandimwe wacu ku bwa Yesu Kristu dawe mani ishobora byose akira umubiri n'amaraso by'umwana wawe kandi wakire umugati hamwe na Kristu we muri we hamwe na we wubaho agategeka iteka ryose amina nkuko twabibwirijwe n'umukiza akabidutegeka dusenge tugira tuti dawe uri mu ijuru izina ryawe Nyagasani turakwingiza udukize ibyago byose biye turimo bisakazemo amahoro impuhwe zawe ziturengere udukize icyacyo ziturinde n'amakuba yose mu gihe tugitegereje ya mizero mahire n'ukuza k'umukiza wacu Yesu Kristo kuko ubwami n'ububasha n'icyubahiro ari ibyawe nyagasani nyagasani Yesu Kristo uri wabwiye intumwa zawe izacyagiye n'izo uyu munsi uti mbasigiye amahoro mbahaye amahoro yanjye ntiwite ku byaha byacu ntiwite ku butindi n'ubukene bwacu twifitemo nk'ikiremwa muntu ahubwo wite ku kwemera ukwizera n'urukundo wowe ubwawe udahwema kubuganiza mu mitima y'abagaragu n'abaja bawe maze ku bushake bwawe kiliziya yawe kiliziya zose n'insengero zose ubahe amahoro kandi wabumbire mu bumwe wowe ubaho ugategeka iteka ryose amina nimugire iteka amahoro ya nyagasani
Yahorane nawe. Yahorane ku mutima kandi koko tubishaka twifurizanye mu mahoro. Nimugire amahoro. Ntama w'Imana wo ukiza ibyaha by'abantu tugirira imbabazi. Ntama w'Imana wo ukiza ibyaha by'abantu tugirira imbabazi. Ntama w'Imana wo ukiza ibyaha by'abantu. Ntama w'Imana wo ukiza ibyaha by'abantu. Yesu uduha amahoro. Nyagasani Yesu Kristo Umwana. Turahirwa twebwe twese abatumiwe ngo dusangirire ku meza ya nyagasani tumuhabwe buroho kandi tumuhabwe we n'umubiri we n'amaraso ye butagira imipaka tumwakira aho turi hose dore ntama w'Imana dore ukiza ibyaha by'abantu nyagasani imwe kwakinjira mu mutima wanjye ari kuvuga ijambo rimwe gusa mbone gukira umubiri n'amaraso bya Yesu Kristo bituragire bizatugeze mu bugingo bw'iteka. Amen. Turasaba studio ngo muri aka kanya idushyireho indirimbo mbere yo kuvuga isengesho ryo guhazwa buroho n'isengesho risoza murakoze. Cyo kibi kiruta ibindi urupfu nicyo kibi kiruta ibindi ariko rutubera inzira inzira igana ikiza wa Yesu ntunganye mubiri wa Yesu nyirokorere maraso ya Yesu unsabemo maze yavuye mu rubavu rwa Yesu unyuhagira ibyaha babare bwa Yesu unkomeze Yesu nyiribambe unyiteho umpishe mu bikomere byawe ntuzareke ntandukana nawe bibaho urandinda umwanzi gica umunsi napfuye uzampamagare untegeke kuzi wawe ngusingize iteka hamwe n'abatagatifu bawe amina. Dusabe nyagasani mana nyirubuntu budashira turagusaba kandi turagushimira kwa duhaye gutura iki gitambo gitagatifu twibuka kandi tuzirikana abacu bazize ubukinduzi bazize ubukocozi bazize ubwicanyi bwabaye mu gihugu cyacu. Turagushimiye ko wabakiriye kandi tugushimiye ko tuzabasanga aho baganje wawe bakatwakira kuko baje kudutegurira umwanya. Nyagasani mu gihe tukiri kuri iyi si imbaraga n'ububasha bwawe kugira ngo tuyihindure ibe nziza kurushaho n'abandi bazaza badukurikiye bazanyure inzira y'igihogere kandi inzira nziza inzira y'ubwumvikane inzira y'urukundo n'amahoro inzira y'ubwiyunge inzira y'imbabazi tubisabye ku bwa Yesu Kristo umwana wawe n'umwami wacu Imana mubana mu gategekano mu bwari umutagatifu uko ibihe bihora bisimburana iteka. Amina. Amina. Isunge umugabekazi wa kibeho tugira tuti ndakuramutsa Maria ujine muhorana n'Imana wahebuza uburebure nyagasani Yesu nabane namwe nawe kandi muhorane Imana ishobora byose nyirubuntu budasha niberekeze uruhanga rwayo rubengerana ibakize ibikomere n'ububabare buri wese yiyumvamo
ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Igitambo gitagatifu turagishoje tugume mu mahoro y'Imana. Ushimi Imana. Ushimi Imana. Icyumweru gikomeze kibe gihire. Murakoze cyane ijambo rya subirana abayobozi murakoze. Ngira ngo dushimire Padri Nsengimana Jean Bosco na Padri Fortunatus ubwo yagize ikibazo cya micro. Tunashimira abitabiriye iyi misa bose. Baba abakristo, baba bo mu yandi madini n'abadafite idini ariko baje kwifatanya natwe turagira rwose RBB. Abubatsi b'iteme rihuza Abanyarwanda mu izina ryabo ndabashimiye. Abatabizi nuko iyi misa ya none niyo kuzuza imihango twagize ejo. Imihango yo gutangiza bwa mbere ni ukuba ku nshuro ya mbere icyunamo cyo kwibuka abazize Jenoside yakorewe Abahutu kuva mu kwezi kwa cumi 1990 kugeza uyu munsi, haba mu Rwanda ndetse no muri Zaire RD Congo. Umuhango wagenze neza, n'ubu turacyabona ubutumwa bw'abantu batabashije kuza ariko bawukurikiye kuri YouTube n'ahandi. Rwose ntavuze menshi ko ari ukugira gusa ngo mbashimire, kandi mbamenyesha ko wenda ushinzwe protokole yari kuza kubivuga, ariko nagira ngo mbamenyesha ko tudahagarariye ahangaha kwezi kose kwa cumi uko dutangiye. Hafi buri munsi keretse habaye izindi mpamvu tuzajya tubagezaho ibiganiro. Nanone muri esprit iyi commemoration tuzajya tubagezaho abatangabuhamya, abatsembatsembewe imiryango yabo babihagazeho cyangwa batabihagazeho ariko babifitiye ubuhamya. Ibyo nabyo bizaba ari mbese igice gikomeye cy'iyi commemoration. Ntabwo kwibuka, ntabwo gusabira abacu, kubahiriza, kubaherekeza no kubahuza mu bitekerezo, ntabwo ari ibyo ku itariki ya mbere y'ukwakira yonyine. Ni ukwezi kwa cumi kose nanone, ariko na nyuma yaho na mbere tutarashyiraho uku kwezi kw'icyunamo twari dusanzwe tubibuka, twari dusanzwe tubasabira, tubaha agaciro bakwiriye. Ariko noneho twafashe icyemezo, ntabwo niriwe mbivuga, turacyari muri misa, ariko twafashe icyemezo cy'uko twajya tubikorera hamwe twese kandi mu ruhame, tutagenda twihisha ngo batavuga ko dupfobya Jenoside yindi, batavuga ko mbese twemeje ko twe tugiye guhagurukira guha agaciro Abanyarwanda bose. Reka ndekera aho ntajya muri politike, nongere gusa mbashimiye kuba mwitabiriye misa. Murakoze cyane. Imana ikomeze ibarinde cyane. Icyumweru cyiza.